Daniyeli ibice 10 murongo wa 11 turageza ku murongo wa 14 haravuga ngo arambwira ati yewe Daniyeli mugabo ukundwa cyane umva amagambo ngiye kukubwira haguruka weme kuko uyu munsi ngutumweho amaze kumbwira iryo jambo ndahaguruka mpagarara ntengurwa ahera ko arambwira ati witinya Daniyeli kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye ariko umutware w'ibwami bw'ubuperesi amara iminsi 21 ambuza nyuma Mikayeli ariko umutware w'ibwami bw'ubuperesi amara iminsi 21 ambuza nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara atinda mu bami b'ubuperesi nuko none nzanywe no kugusobanurira ibizaba ku bantu bawe mu minsi y'imperuka kuko ibyo weretswe ari by'igihe gishyize kera. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu ashimwe. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo uhereye igihe watangiriye gusenga amagambo yawe cyangwa se amasengesho yawe yarumviswe. Hallelujah. Ibyo wasabye Imana, ibyo wabwiye Imana yarabyumvise. Bya bindi wingingiraga Imana wabwiraga ngo Mana ndashaka unkorere gutya, ndashaka ungirire gutya, uri musenga, uri mutaka, uri muhamagara Imana, amasengesho yawe yarumviswe. Ngo ariko nubwo yumviswe, ngo ubwo narinzanye ibisubizo nageze mu kirere abami b'ubuperesi barampagarika bambuza kuza. Uyu ni umunsi wa 21 ariko washubijwe ku munsi wa mbere w'amasengesho. Hallelujah. Amen. Ibi ngibi nibyo bitubaho. Hari igihe wicara ukavuga ngo kubera iki maze imyaka myinshi nsenga, kuki maze igihe kinini nsenga, kuki nazamutse imisozi, naraye amajoro, nariyirije, nakoze ibishoboka byose, Imana yambwiye byinshi, Imana yasezeranyije byinshi, ariko nta gisubizo na kimwe ndimo kubona. Ni ukubera iki? Impamvu ni iyi ngiyi, nuko hari imyuka iba mu kirere cya kabiri itangira amasengesho. Uyu munsi dufite ijambo rivuga ngo intambara yo mu kirere cya kabiri cyangwa se intambara yo mu isi ya kabiri y'umwuka. Imana itugire neza cyane. Natangiye ndimo kubasondera mbabwira ngo isi y'umwuka ifite ibice bitatu ariko n'isi y'umwuka iri mixe. Nuvuga ngo imyuka mibi ndetse n'umwuka mwiza. Hariho imbaraga z'umwijima, hari n'imbaraga z'Imana. Nuvuga ngo ni ibirere bitatu. Ibyo birere uko ari bitatu, buri kirere cyose gifite imbaraga n'imyuka zigikoreramo. Paulo yaravuze ngo hari umuntu wagiye mu ijuru rya gatatu. Nuvuga ngo Paulo mu gusenga no mu gukorera Imana yashoboye guhishurirwa asobanukirwa neza ko isi dukoreramo, isi dusengeramo ifite ibice bitatu. Isi y'umwuka, ndavuga isi y'umwuka pani isi igaragara. Iyi si igaragara yoyo nyine ifite inzego zayo n'imigabane yayo, ariko hari indi si y'umwuka. Iyo si y'umwuka niyo iyobora cyangwa se niyitegeka iyi si igaragara. Ibi ngibi rero tutabisobanukiye nk'abana b'Imana duhora mu ntambara tutazi aho ziva naho zijya. Tuba mu rugamba rutajya rurangira. Mwami Imana tugirire neza. Hallelujah. Tuba mu ntambara zidashira kuko turimo turwana n'imyuka tutazi tudasobanukiwe. Rero reka mbivugeho gatoya. Abantu bose ukurikira inyigisho zacu za mbere ibi ngibi barabizi. Tuvuze ikirere cya mbere, tuvuze isi ya mbere y'umwuka, tuvuze ikirere cya gatatu, bo babyumva vuba. Ariko uri mushyashya ugeze kuri channel yacu vuba cyangwa se
bibaye ngombwa yuko udukurikirana muri kano kanya ariko bwa mbere biragucanga wibaza ngo ibyo bimeze gute. Ariko nongeye mbabwire ngo hari isi ya mbere. Iyo si ya mbere cyangwa se icyo kirere cya mbere ni ikirere gikorerwamo n'imyuka y'abantu. Nivuga imyuka y'abantu cyangwa se kavuga ngo n'imyuka y'ibiremwa biri kuri iyi si. Aho ngano kuvuga ngo haba imyuka y'amapusi, haba imyuka y'inzoka, haba imyuka y'ingona, haba imyuka y'abantu ari abantu bazima n'abantu bapfuye. Iyo umuntu bavuze ngo kanaka yaravumwe, nuvuga ngo iyo umuntu afashe ijambo akavuma ubuzima bwawe, afite autorité hejuru y'ubuzima bwawe, rya jambo cyangwa se wa muvumo akuvumye, urazamuka ukajya mu isi y'umwuka, mu kirere cya mbere. Iryo jambo rikicarayo, hanyuma aho ujya hose, kuko iyi si y'umwuka niyo ikontorora isi igaragara. Aho ujya hose, rya jambo yakuvuzeho ashobora kuri kuvugaho muri mu Burundi, muri mu Rwanda, muri Kongo, warangiza ukajya muri Amerika. Bivuze ngo umuntu wakuvuzeho rya jambo, nimba ari papa wawe, nimba ari mama, nimba ari nyoko, nimba ari nyogosenge, kuko iri jambo kugira ngo rigire imbaraga bisaba ko abantu umuntu ufite autorité. Muri sala abantu bafite autorité, bafite ububasha, bafite ubushobozi bwo kuvuga ikintu kikabaho. Ashobora kuba ari umuhanuzi, ashobora kuba ari intumwa, ashobora kuba ari umukozi w'Imana, ariko ashobora kuba ari n'umukozi wa satani. Reka mbibutse yuko umukozi wa satani cyangwa se umuntu ukwana n'imyuka y'ikuzimu ashobora kukuvuma umuvumo ukagufata igihe cyose udafite protection y'amaraso Yesu hejuru y'ubuzima bwawe. Iyo ukishijwe cyangwa se utangiye gusenga, hari ikimenyetso Imana ishyira hejuru y'ubuzima bwawe. Imana igutwikiriza amaraso y'umwana wayo w'ikinege. Hari uburinzi Imana ishyira hejuru y'ubuzima bwawe. So ubwo burinzi ni ubudahangarwa butuma abapfumu, abarozi, abakozi ba satani, abantu bose bashaka kukugira nabi baba batagifite ubushobozi bwo kugenza gute, bwo kukurekuriraho imivumo yabo n'imbaraga zabo kugira ngo zigufate. Ibyo ni byo twemo tuvuga muri kino cyumweru, tuvuga hejuru y'inkike yo gusenyuka kw'inkike no gusenyuka kw'amarembo. Tubabwira ngo iyo amarembo yawe yasenyutse, y'inkike zawe zasenyutse, icyo gihe umwanzi wese akugiraho ububasha. Ariko inkike zawe zubatse mu buryo bw'umwuka, iyo amarembo yawe afunze mu buryo bw'umwuka, ntabwo abapfumu n'abarozi n'abadayimoni bagira ubushobozi hejuru y'ubuzima bwawe, kuko hari protection ibikuriho. Hari uburinzi bw'Imana waba uri hejuru y'ubuzima bwawe. Ariko iyo ubwo burinzi butahari, kuko bibaho ko umuntu akizwa ariko inkike ze zigasenyuka, bibaho ko umuntu asenga ariko inkike ziba zarasenyutse. Niyo mpamvu iki cyumweru cyose twamo tubigisha gusana inkike, gusana amarembo. Iyo amarembo yawe asanwe mu buryo bw'umwuka, uba ufite protection. Nta muntu uwo ari we wese wapfa kukuvuma ngo bikunde, wakuruga ngo bikunde, wakwareza imitongero runaka ngo bigufate. N'ubigerageje urabimenya. Yesu ashimwe. Aho rero ndimo ndababwira kuri cya kirere cya mbere. Nuvuga ngo ikirere cya mbere, iyo abantu bapfuye badakishijwe, badafite umwuka w'Imana muri bo, imyuka yabo ibavamo. Nuvuga ngo umubiri umanurwa mu gitaka, kuko umuntu aremye mu buryo bubiri. Umuntu aremye mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'igitaka. Imana iri mu muntu yafashe igitaka irakibumbabumba, imaze kukibumbabumba ihumekera mu mwuka wayo, beka ngo umuntu agira ubugingo buzima. Ariko ni ibintu bibiri byahujwe. Nuvuga ngo hafashwe igitaka, hafatwa n'umwuka uri mu Mana, hanyuma bihujwe bishobora guproducinga umuntu, human being, umuntu ugenda. Yesu ashimwe. Hallelujah. Rero umuntu agizwe n'ibice byombi. Iyo umuntu apfuye rero, wa mwuka umurimo, iyo yagendanye n'Imana muri iyi si, iyo yakoranye n'Imana, iyo yakoranye na Yesu, wa mwuka usubira ku Mana, kuko no ku isi yagendanaga n'Imana, wari ufitwe n'Imana. Ariko iyo apfuye ari umupagani, atasengaga Imana, atubahaga Imana, nuvuga ngo wa mwuka ari umurimo n'ubwo wari uw'Imana, ariko yawuhaye satani, yawukoresheje satani. No kuvuga ngo urazamuka ukajya muri cya kirere cya mbere. Ni ikirere kibamo imyuka mibi, ni ikirere kibamo imyuka mibi, ariko imyuka y'abantu, imyuka y'ibiremwa byo kuri iyi si. Bibiri mu gitabo cy'Umubwiriza
iravuga ngo aho umwuka w'umuntu ujya niho n'uw'inyamaswa ujya. So bivuze ngo n'ingwe iyo ipfuye umwuka wayo urazamuka ukajya muri cya kirere cya mbere. Intare ipfuye umwuka urazamuka ukajya mu kirere cya mbere. Wa mubiri ujya mu gitaka ukabura ugashwanyagurika bikarangira. N'umuntu niko bigenda, umubiri urashwanyagurika bikarangira n'amagufwa agera agasaza agashwanyagurika mu gitaka. Ariko wa mwuka wiwe uhita uzamuka ukajya mu kirere cya mbere. Ndavuga ku bantu badakijijwe. Rero iyo ugiye muri cya kirere cya mbere uhahura n'imyuka y'intare, ukahura n'imyuka y'ingona, ukahura n'imyuka y'amafi, ukahura n'imyuka y'ipusi, ukahura n'imyuka y'ibikeri, ukahura n'imyuka y'inzoka. So no kuvuga ngo iyo myuka yose y'ibiremwa byo kuri iyi si yapfuye irazamuka ikajya muri cya kirere cya mbere, ikaba ariho yicara ikashyira ibirindiro byayo. Hanyuma abantu bazima nabo bajya kuraguza, bajya kuroga, bakorera satani kuri iyi si, nabo imyuka yabo iba muri cya kirere cya mbere. Abantu bajya mu bapfumu, abantu bajya kuraguza, abantu bajya mu badayimoni, abantu bakorana n'imbaraga z'umwijima, abantu bakorana n'imbaraga za Rusuferi, abantu bakorana n'ubutware bw'abadayimoni, imyuka yabo baba bari ku isi ariko imyuka yabo iri muri cya kirere cya mbere. Aho rero niho iyo barekuye amajambo, ya magambo bakoresha abarozi batongera. Ubundi abarozi baroga gute? Dukuvuga ngo ibi ngibi mubimenye muri kino gihe cya none ntago ari ngombwa ko abarozi baza ngo muhure mwicarane, kuko uko isi igira iterambere mu buryo bwa siyanse niko no mu buryo bw'umwuka ibintu byinshi bigenda bizamuka. So kera abantu bari bazi yuko umurozi kugira ngo akuroge nuko muhura, ariko kuri iyi nshuro aho ibihe bigeze abarozi barimo gukora mu gihe cya none ntabwo ari ngombwa yuko muhura. Aho ari akoresha bwa butware bwo mu kirere cya mbere, agafata ifoto yawe, agafata imisatsi yawe, agafata izina ryawe, agafata akandi kantu kariko kose kavuye kuri wowe akagatongera. Yagatongereye ya magambo yiwe n'aya mivumo yiwe bizamuka mu kirere cya mbere. Yamaze kujya mu kirere cya mbere bihakora urukuta, hanyuma bigatangira kugushakisha, kuko cya kirere cya mbere cyangwa se ya si ya mbere y'umwuka ireba ku isi yose. Niyo mpamvu udafite ahantu na hamwe ushobora kwisha imbaraga z'umwijima cyangwa se imbaraga z'abadayimoni usibye muri Yesu Kristo nyine gusa. Nubwo wakwambuka igihugu ukajya mu kindi, okay, wenda ushobora kujya ahantu abarozi bakurogaga batamenya amakuru yawe, kuko buryo umurozi afite amakuru yawe biramworohera kukuroga no kugukora ibyo ashaka byose. Ariko iyo ushoboye kujya ahantu wenda umurozi adashaka kubona amakuru yawe, hari ibintu byinshi bihinduka. Nubwo ngo ibyo wahoraga kurogeraho kuko yamenye waciye aha, wavuganye na runaka, wakoze ibi, watangiye business, bikagakomeza akorera kuri bya bindi azi. Icyo gihe abura amakuru yawe, noneho ukazajya ukora ibintu bikarangira atabimenye. Ibi nabyo bifite ubundi busobanuro cyangwa se bifite ubundi bushobozi. Ni byiza yuko nimba uzi yuko umuntu akuroga cyangwa se kugira nabi, ugomba kujya kure yiwe adashobora kumenya amakuru yawe. Iyo adafite amakuru yawe ntago agukurikira, ntago akumontaringa. Ariko iyo azi ngo wabonye fiance, uri gutegura ubukwe, watangiye business, wagenje gute, buri kintu cyose ugiye gukora ahita agihagarara imbere kuko arabizi. Amakuru nayo ni ingenzi cyane mu isi y'umwuka. So rero aho ngaho ndimo kuvuga gato ku kirere cya mbere kugira ngo twishire mu kirere cya kabiri, kugira ngo umuntu utabashe kubana natwe cyangwa se utashoboye gukurikirana ubutumwa twigishe mu bihe bya mbere amenye icyo turimo tuvuga. Nababwiye ngo imyuka y'inyamaswa zose izamuka muri cya kirere cya mbere. Dore ukuntu abarozi bakora rero. Inshuro nyinshi uzabona umuntu baramuroze ngo bamuroze imyuka y'ibikeri, ngo bamuroze ipusi, ngo bamuroze imbwa. Wajya mu ijoro ukabona inzoka ikwirukankana, wajya mu ijoro ukabona intare ikwirukankana, wajya mu ijoro ukabona inka zikwirukankana. Niki? Ni ba barozi bo mu rwego rwa mbere bazamuka bakajya muri cya kirere cya mbere, bagafata ya myuka za nyamaswa zapfuye iriyo, noneho mu butware bahabwa na satani bakayihamagara, barangiza bakayigushumuriza. Nibwo ushobora kuba uri umuntu ugenda. Igihe kimwe ndi Bujumbura nahuye n'umwana w'umukobwa bari baramuroze inzoka, ntabwo yayibonaga, ariko yabaga yaryamye akumviraje
uwo baryamanye atayibona ikaza ikamwisingiraho ikamwinjira muri sex ikamusambanya. Igihe twarimo tumusengera yikubise hasi yizengurutsa nk'inzoka, twamusengera amasaha agera hafi kurane kugira ngo umwuka ushobore kumuvamo. Uwo mwuka ikintu wakoraga, yakundanye n'umuhungu w'umwisilamu ari ku ishuri muri segonderi. Uyu muhungu akazajya amuzanira impano, akamutuntu dutandukanye, akamuha amagifti, akamuha ibiki, azi ko azamurongora. Arangije segonderi, umukobwa abwira umuhungu amubwira ngo ndakishijwe, sinshobora kubana n'umuhungu w'umwisilamu. Niba ushaka ko tubana genda ukizwe, nudakizwa ntabwo tubana. Umuhungu arangije amubwira ngo igihe twakundanaga nari umwisilamu, igihe nagwaga ibintu byanjye byose ukabyakira nari umwisilamu, kutabyanze rero sinshobora guhinduka ngo mbe umukristo kugira ngo nkurongore, ahubwo uremera ngo ushake, nutemera ko ngushaka uzapfa udashatse. Umukobwa aramubwira ati sinshobora gushakwa n'umwisilamu, nudakizwa turatandukana. Umuhungu icyo yakoze ni kimwe, yagiye muri Tanzania, arangije aramurogesha, aramufunga, amuteza ibisazi. Hanyuma umukobwa abonye ko bibaye gutyo, aragenda ngo bamusengere. Amara igihe kinini bamusengera, ariko nta kintu kigeze kibaho, nta mpinduka yigeze ibaho. Hanyuma famiye iravuga ngo reka tugufate tujye kukuvuza, kuko abarokore babo baragusengera ariko nta kintu kimwe byigeze bitanga. Baramufata, baramuterura, bamujyana ku mupfumu. Bamugejeje ku mupfumu, umupfumu amucinda sago, amukora ibintu bitandukanye. Arangije aramubwira ati rero ikintu cya nyuma gisigaye ni kimwe kugira ngo ukire, nukwemera ko turyamana. Nutemera ko turyamana ngo ngusambanye ntabwo uzigera ukira. Iyo ngiyo niyo solution ya nyuma. Umukobwa arangije amubwira ngo aho kugira ngo turyamane nzemera mpfe gutya. Umukobwa arasohoka ava kuri uwo mupfumu. Mupfumu aramubwira ngo wanze ko turyamana nzakoreza inzoka yanjye izahorerana nawe ibihe byose. Uwo mukobwa arasohoka ava ku mupfumu, ageze mu rugo yumva inzoka iraje, iraza atakaza imbaraga, abura control, yumva ko atsikamiwe. Hanyuma iraza yinjira muri sex abyumva, imwinjiramo, arahwera, araraba. Nyuma aza kuzanzamuka, abwira mu rugo ibyabaye. Bambwira twakujyanye kukuvuza byaranze, ubwo nyine nta kundi genda mu barokore bawe bazagufasha. Abaho ngaho abana n'icyo kintu, aba muri ubwo buzima bugoye buruhishe. Iyo nzoka igahoriza kumusambanya buri uko agiye kuryama, kugeza igihe yatinyaga kuryama. Ariko bigera igihe noneho ari no mu nzira, arimo agenda, iza akayumva ikamwisingiraho, abyumva akabwira uwo ari kumwe ngo yanzoka iraje, ariko akamureba ntagire ikintu abona. Icyo gihe cyakoraga ni kimwe, yahitaga ava mu nzira akicara ku ruhande akamera nk'utakaje ubwenge, yanzoka igakora ibyo ikora, yarangiza akaza kongera kugarura ubwenge. Ariko mu buryo bugaragara nta muntu washoboraga kwibona. Ibyo ni ibintu yabanaga nabyo. Tugende i Bujumbura kubwiriza ubutumwa. Ngeze i Bujumbura ngenda ahantu hamwe mu itorero rimwe kwigisha, mu kwigisha ku bya deliverance. Yarariyo asaba contacte, ambwira ikibazo afite. Ndamubwira rero ntabwo bishoboka yuko ushobora kuba nagufasha ahangaha kuko ni ibintu bisaba umwanya munini cyane. Ndarushye, ndangije kwigisha, ndangije amadeliverance, ariko ikibazo ufite n'umwihariko. Murangira hondi nashyikiraga i Bujumbura mu Ngagara, bamwe barabizi. Ndambwira nta kibazo, ejo mu gitondo uzaze saa 3 za mu gitondo, hanyuma tuzaganira dusenge. Saa 3 za mu gitondo yarahageze, ndabyuka, ndaza, turicara turasenga. Abantu bankurikiye bazi buno buhamya cyangwa se babizi kuko urwo rugo nayo ndimo hari abana bari bahari. Twatangiye gusenga, umama muri urwo rugo yari ari mu gikoni arimo guteka. Ndasengera uyu mukobwa, ntangiye kumusengera yikubita hasi.
atangira kwinyogombora nk'inzoka, atangira kwinyogombora. Turasenga saa 3, saa 4 ziragera, saa 5 ziragera. Wa mubyeyi nawe yari umunyamasengesho muri urwo rugo, arangije abibonye ahagarika guteka, amagara abakozi abwani muze mukomeze, araza turafatanya. Twarasenze, saa 6 ziragera, abana bava ku ishuri, baraza basanga urugamba rwakomeye, baratinya, barazenguruka bajya guca inyuma mu igaraje. Rwari urugamba rukomeye cyane, bajya guca mu igaraje. Turasenga saa 7 ziragera, saa 8 ziragera, saa 9 z'amanywa nibwo iyo myuka yose yamurekuye, kuko yarakoraniwemo n'imyuka buryo bwinshi butandukanye. Yarakoraniwemo n'ibyo wa muhungu w'umwisilamu yamurogesheje, yarakoraniwemo n'iby'abapfumu, n'iby'uramupfumu yamushyizemo, n'indasago bamuciye, n'ibintu byinshi bitandukanye byari biri muri we. Ariko Imana dukorera, Imana yaremye ijuru n'isi, yihesha icyubahiro, ibohora ubuzima bwiwe, arakira, akora mariage. Yambaye invitation nubwo ntashoboye kubutaha, ariko naramutwerereye bwabaye ndi mu Rwanda. Rero icyo nashaka kubabwira ni iki ngiki, nuko babapfumu cyangwa se nuko n'imbaraga za satani binjira muri cya kirere cya mbere, bagafata ya myuka, bafata ya myuka y'inzoka, barangiza bakayoherereza umuntu. Iza ari imyuka ariko ifite imbaraga n'ubugome nk'ubw'inzoka, ariko noneho bwabaye bwinshi cyane kurenza, kuko harimo n'ubugome bwa satani. Nuvuga ngo bwa bugome bwa satani n'ubw'inzoka byose birakorana, hanyuma bikaza bikinjira mu buzima bw'uwo muntu bikamuboha. Hari abantu benshi bagenda muri iyi si bagendana amasura y'ipusi, bagendana amasura y'imbwa, bagendana imbwa zibirukaho, bagendana inka zirara zibica ijoro ryose. Barabikorewe n'iki? N'abantu bakorana n'ikirere cya mbere. So icyo ngicyo ni ikirere cya mbere. Nandimo nkora ka introduction gato, kuko ibi ngibi ni ibintu twakwigisha n'ukwezi kose, ni ibintu twasobanura n'ukwezi kukarangira. So nandimo nkora ka introduction gato kugira ngo nishire mu kirere cya kabiri, aricyo tushaka gusengera muri kano kanya. Rero abo ngabo ni abapfumu cyangwa se n'abarozi n'abandi bantu bakorana na satani, ariko mu rwego rwo hasi, ntabwo mu rwego rwo hejuru. Rero bakorana n'icyo kirere cya mbere, niho imbaraga zabo ziri, niho ubushobozi bwabo buri. Hahandi ujya ku mupfumu akakubwira ngo wari ufite so wanyu, wari ufite nyogosenge, wari ufite abanabo. Iyo myuka munyumve neza abadukurikiye, abarangi bakorana n'ikirere cya mbere. Abantu bajya mu barangi cyangwa se basengera mu barangi, baragufata barangiza bakakubwira ngo wowe iso wawe yari runaka, nyoko wanyu yari runaka, nyogosenge yari runaka, byari bimeze gutya na gutya na gutya, bakanabaguhamagarira ngo muganire. Ubwo ni ubuhamya abantu basengeye mu barangi bagiye baza tukabaderifura, batubwira cyangwa se bavuga, kuko iyi myuka nayo twarwanye nayo. Yesu ashimwe. Abantu badukurikiye twasenganye mu Rwanda muri kariyeri barabyibuka, mu mavaneti twagiraga, twarwanye n'imyuka y'abarungi ku rwego rwo hejuru. Hari amazina ntashobora kuvugira ahangaha, ariko abantu benshi bavaga mu barungi, bazaga, twe dufite icyumba gikomeye cyane cy'amasengesho, dufite vaneti ikomeye cyane, bakaza baje babohereje ngo baze badutere kuko imbaraga zacu zibananiza. Bahagera bakafatirwa, bakamena amabanga yose, tukabasengera tukabaderivura. Rero aba barangi imyuka bakorana nayo niyo mu kirere cya mbere, kuko muri cya kirere cya mbere niho bakura ya myuka yose y'abantu bapfuye, n'abafatira ya information yose y'abantu bapfuye. Wahajya bakakubwira ngo nyogosenge, iso wanyu, nyogokuru wawe, bakakubwira ibisekuru gutondekanya, bakakubwira amakuru yose n'ibyakozwe byose. Ni ikirere cya mbere binjiramo, bagafata amakuru yose ariyo, bakavugana n'iriya mizimu, n'iriya myuka mibi byose, barangiza bakakubwira ngo ibintu bimeze gutya na gutya. Nawe ugatavuga ngo abantu bafite imbaraga beretswe, bashoboye kumbwira ibintu byabayeho ntananabaho. Ni imbaraga zo mu kirere cya mbere bakorana nazo. Ni byiza ko mu gihe
nk'iki turi mu rugamba rw'amasengesho nk'urunguru, ibi mugomba kubyumva mukamenya mukabisobanukirwa, kuko udashoboye kwimenya ntabwo ushobora kumenya n'ubwo ko ushobora kuba watsinda runo rugamba rwo mu buryo bw'umwuka. So noneho ni ukuvuga ngo hejuru y'icyo kirere cya mbere hari ikindi kirere cya kabiri. Ikirere cya kabiri kiri hejuru y'icyo kirere cya mbere, cyo kibamo imbaraga z'abamarayika bashugunywe bakuwe mu ijuru. Ubwo Lusiferi yagomaga, biravuga ngo kimwe cya gatatu cy'abamarayika cyaraguye kiramukurikira. N'abasirikare biyomoye kuri guverinoma yo mu ijuru, n'abahoze ari abamarayika, bahoze bakorana n'Imana, bahoze bagendana n'Imana, bafite imbaraga zikomeye, babanaga na ba Mikayeli na ba Gaburiyeli, babaga mu ijuru ariko baragwa nk'uko umuntu yabaroze mu gisirikare ariko akakivamo akajya mu kiroberi. So rero umwami wabo ni Lusiferi. Uyu mwami yashyize imbaraga ziwe n'imikorere yiwe mu kirere cya kabiri. Aha ngaha niho imbaraga zabo zikorera. So rero niho intebe ya satani iri. Abangaba niho bakora imipangu yose ibera ku isi, niho batanga ubwenge bwigisha gukora ibisasu bya kirimbuzi, bomba atomike, niho baroganiza intambara zibera mu isi, niho baroganiza amakudeta, niho baroganiza impfu z'abayobozi bakomeye, niho bahirika ubutegetsi. Imigambi yose y'umwijima yicirwa muri kiriya kirere cya kabiri. Ibingi mubona biza bikitura ku isi, itegeko rimwe rigomba kuyobora isi, hakaza ibintu by'ibirwara mutazi, hakaza ibintu by'ibicingo mutazi. Ibyo byose imigambi yabyo, strategie zabyo, imikorere yabyo bipangirwa mu kirere cya kabiri. Ni intebe ya satani iri, hariyo organization ikomeye cyane. Rero abatware b'isi, abami b'isi, abantu bategeka isi, bakura imbaraga zabo n'ubushobozi bwabo mu kirere cya kabiri. Ntabwo ushobora umutegetsi wo mu rwego rukomeye kuri iyi si udafite connection mu kirere cya kabiri, ntabwo bishoboka. Yesu Kristo arangije amasengesho y'iminsi 40, satani aje amubwira ngo mpfukamira ndaguha ubutegetsi bw'isi, ndaguha ubwami bw'isi. Yesu aramubwira ngo sinshobora kugupfukamira kujya mbona ubutegetsi bw'isi. Yesu yanze kwakira ubutegetsi bw'isi, aramishe satani. Haleluya. Yesu aravuga ngo ndabizi ko ubu bwami bw'isi Imana yarabuhaye Adamu mu ngo bya Edeni, hanyuma arangije uramuriganya, urabumwambura, urabufite. Uyu munsi wa none ubuha umuntu wese upfukama, ukuramya, ukubaha, ugukorera. Abami kugira ngo bayobore muri iyi si basaba ko bagira abapfumu, basaba ko bagira abarozi, basaba ko bakorana n'imbaraga z'umwijima. Ibi ntabwo ari iby'umusoni, byo kuva kera. Mose agiye gukura Abisirayeli kwa Farawo, yasanze timu y'abapfumu n'abarozi n'abakonikoni batagira uko bangana bari bahari, niyo bayoboreraga Farawo. Ntabwo ushobora kuba umwami udafite abarozi, udafite abapfumu. Igihe kimwe turi mu giterane mu Rwanda, icyo giterane bari batumiyemo umuhungu wahoze ari perezida wa Kongo witwa Mputu. Aje uriya muhungu yatubwiye ibyaberaga mu rugo iwabo. Yaravuze ngo mu rugo iwabo kwase ari perezida bari bafite abapfumu barenga 500, bariraga buri munsi ku meza kwa Mputu, naho bamuhaga imbaraga, naho bamubwiraga ibyo akora, naho bamurogeraga, naho bakoraga buri kintu icyo ari cyo cyose. Ariko atubwira ukuntu agakiza kaje kwinjira mu nzu iwabo, babapfumu bose bakirukanwa. Atubwira uburyo cyose yari afite amarinete, yazamuraga, yanyeganyeza, yamanura, agahita asoma ibintu byose biri mu mutwe wabo. Izo ni imbaraga ahabwaga n'abarozi. No kuvuga ngo mu gihe igihugu kidafite abaminisitiri 500, mu gihe guverinoma idafite abaminisitiri 500, mu rugo rwa perezida hari abapfumu 500. Ni bande bayoboye igihugu? Ni abaminisitiri cyangwa n'abarozi? Icyo kibazo nawe wakisubiza. Ariko Yesu arangije aravuga ngo satani ntabwo ndi bugupfukamire, sindi bukuramye kugira ngo mbone ubwami bwawe. Ndaca mu nzira yanjye, ndemera nce ku musaraba, ndarwana nawe kugeza igihe nzagukurira ububasha n'ubushobozi mu biganza byawe. Ntabwo nshaka kubumba, nzabukwambura. Urwo ni rwo rugamba Yesu yarwanye kugeza ageze ku musaraba, kugeza amanutse ikuzimu. Arangije azutse abwira abigishwa biwe, arababwira ngo uyu munsi wa none nahawe ubutware mu ijuru no mu isi, bwa bushobozi bw'amaboko ya satani nabumwambuye. Nuko namwe nimunyizera, nimunkurikira, nzabaha ubwo bubasha, nzabaha izo mbaraga. Haleluya. Yesu ashimwe.
Yesu Kristo uko niko yabonye ububasha, yaraburwaniye, yarabuharaniye, yemera no kubupfira. Ariko abandi siko bimeze. Kugira ngo bashobore gutegeka, kugira ngo bashobore kuyobora, bibasaba kuramya Satani, bibasaba gupfukimira Satani, kugira ngo babone imbaraga zivuye muri cya kirere cya kabiri. Niyo mpamvu Daniel arimo asenga. Marayika amanutse aramubwira ngo ubwo nazanaga igisubizo, nafashwe n'imyuka y'Abamedi n'Abaperesi. Icyo gihe hari ku ngoma y'Abamedi n'Abaperesi. Abaperesi nibo bari bayoboye isi. Rero kugira ngo bayobore isi bakoranaga n'ikirere cya kabiri. Nuvuga ngo icyo kirere cya kabiri nicyo cyabahaga imbaraga zose n'ubwenge bwose na strategy zose n'imirwanire yose n'imyuka yose y'intambara. Ni ikirere cya kabiri cyabahaga. Rero no kuvuga ngo ubwami bwabo bwari buteretse muri cya kirere cya kabiri, kandi Daniel nibwo yari arimo. So bisobanuye neza ngo iyo uri mu gace runaka, iyo uri muri Kongo, hari imyuka y'ubutegetsi mu isi y'umwuka ikorera mu kirere cya Kongo irwana n'ubuzima bwawe. Iyo myuka ishobora gutandukana n'umuntu uri mu Rwanda, kuko mu Rwanda no hari indi myuka yo mu kirere ihakorera. Mu Burundi niko bimeze, muri Kenya niko bimeze, muri Uganda niko bimeze, muri Amerika niko bimeze. Buri gihugu cyose ndetse birazamuka bikajya no ku migabane. Buri mugabane wose ufite imbaraga zawo zivuye munsi y'umwuka, bikazamuka bikajya mu rwego rw'isi. Rero iyo urimo gusenga utangira guhura no guhangana na za mbaraga zo mu kirere cya kabiri. Izi mbaraga zirwana n'amasengesho y'abera. Rero noneho siko bigenda. Ikirere cya gatatu cyangwa se ijuru rya gatatu niryo juru ry'Imana. Niho Imana iri, niho hari ubwami bw'Imana, niho hari abamarayika, niho Yesu Kristo ari, niho hari intebe y'ubwami. So muri iri juru rya gatatu rero twebwe iyo turi ku isi turimo dusenga, amasengesho yacu azamuka mu kirere cya mbere, akabanza kurwana n'imbaraga z'abapfumu n'abarozi n'imivumo na za karande n'aho tuvuka n'ibindi bitandukanye. Iyo dushoboye kumenya icyo kirere cya mbere, amasengesho ashobora gupenetara akamenya iyo parafo. Nuvuga ngo turazamuka tukinjira mu kirere cya kabiri. Icyo kirere cya kabiri nacyo kiba nk'amabariyeri, cyuzuyemo ya myuka y'abadayimoni, cyuzuyemo abamarayika baguye, cyuzuyemo abamarayika bihinduranya, cyuzuyemo imyuka ya Luciferi, cyuzuyemo strategy n'ingamba zose zifatirwa muri iyi si. Iyo tuhageze aho ngaho naho turaharwanira. N'urugamba rukomeye rubera muri icyo kirere cya kabiri. Iyo dushoboye kunesha tukamenya iyo parafo, tugasenya icyo kirere, tugasenya uwo mwuka, noneho isengesho ryacu rirazamuka, umwuka wacu ukazamuka ukinjira mu ijuru rya gatatu. Aho ngaho naho sasa tuba tugeze ku ntebe y'Imana, naho tuba tugeze mu kubaho kw'Imana. Niyo mpamvu abantu bamara imyaka n'imyaka basenga, ariko amasengesho yabo atarazana impinduka mu buzima bwabo. Kubera iki? Amasengesho yabo ntabwo arenga ikirere cya mbere. Bagisenga amirwa n'abapfumu n'abarozi na karande n'abapfuye bo mu miryango yabo n'inzoka n'ibyo baterekere n'ibyo baciririye. Amasengesho akabimira, ukamara imyaka 20 mu gakiza nta mpinduka n'ingiraza mu buzima bwawe. Kubera iki? Amasengesho ntakagerenga ikirere cya kabiri. Hari abandi rero bazamuka bakarenga ikirere cya kabiri, ariko bajya mu kirere cya gatatu bagakwamira aho ngaho. Amasengesho abo ntarenga aho ngaho. Ariko abantu bashoboye kugera mu rwego rwo hejuru, amasengesho barazamuka akarenga ikirere cya mbere, akarenga ikirere cya kabiri, akinjira mu kirere cya gatatu, yarangiza akagenza gute? Akagera ku Mana, akamanura ibisubizo. Aba bantu bafite password yo mu kirere. Niyo mpamvu rimwe na rimwe hari igihe w'amasengesho wadahagije, ukeneye gucomekana n'umuntu runaka, ukeneye guzwa n'umuntu runaka kugira ngo amasengesho ashobore kurenga. Kuko ntabwo tunganya imbaraga mu buryo bw'umwuka, ntabwo tunganya imbaraga mu buryo bwo gusenga. Kuko ibyo twihanganira si bimwe, imihamagaro yacu si bimwe, ibyo ducamo si bimwe, uko twarezwe si bimwe, uko dushaka Imana si bimwe, umugambi Imana ifite ubuzima bwacu ntabwo ari umwe, amafuta yacu ntabwo angana, imihamagaro ntabwo ingana, ibyo dushobora gukora muri isi ntabwo bingana. Niyo mpamvu hari igihe biba ngombwa yuko ugira umuntu runaka wisunga kugira ngo akuzamure mu kirere. Hallelujah. Yes ashimwe. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana muri kano kanya.
So niki kibaho rero? Daniel arimo gusenga umunsi wa mbere, sengesho giwe ryarazamutse. Yari afite password kuko Daniel ari umunyamasengesho. Buri munsi isaa 9 z'amanywa yari arakinguye idirishya ryo Yerusalemu. Yasengaga buri munsi adasibye n'umunsi n'umwe. Buri saa 9 yarapfukamaga akareba Yerusalemu agasenga. Ntabwo yigeze asiba n'umunsi wa rimwe. Kugeza igihe abantu bari baravuga ngo nta kindi kintu dushobora gutegera kuri Daniel usibye ku masengesho. Bashaka gushyiraho amategeko yo kubuza gusenga. Aravuga ngo no hejuru y'amategeko yo kubuza gusenga ndasenga ninshaka mfe, kuko n'ubundi gusenga kudasenga bingana no gupfa. Afazaye rero mfe ndimo gusenga. Amasengesho yarakinguye ikirere cya mbere n'icyakabiri yinjira mu ijuru rya gatatu. Umunsi yatangiye gusenga rero isengesho ryose rizamukarigera ku Mana direct, ariko gica muri bya birere bibiri. Ako kanya bahita batangira guhana amakuru. Aba mu kirere cya mbere ba telefone mu kirere cya kabiri. Wa mugabo Daniel arimo arasenga kandi amasengesho yaduciye harazamutse agiye ku Mana. Aho mu kirere cya kabiri bati nibyo koko arazamutse aragiye, mureke dukore strategy dufunge ibisubizo bigiye kumanuka ntibibashe gutambuka ngaha ngo birenge. Uko niko Daniel umunsi wa kabiri yategereje igisubizo araheba, umunsi wa gatatu araheba, ariko aguma imbere y'Imana, akomeza kwenyegeza, akomeza gusenga, akomeza kwiriza. Ageze ku munsi wa 21, reka mbabwire ikintu cyabaye. Nubwo ngo umunsi wa mbere isengesho ryarazamutse mu kirere cy'umwuka, icyambere n'icyakabiri ntabwo bari biteguye, ariko bahita bamenya ko yinjiye mu masengesho. Bamenya ko yinjiye mu masengesho bahita babana, barafunga, bafunga ikirere cya mbere, bafunga ikirere cya kabiri. Isengesho ryo ku munsi wa kabiri ntabwo ryarenze ikirere cya mbere. Isengesho ryo ku munsi wa gatatu ntiryarenze ikirere cya mbere. Isengesho ryo ku munsi wa kane ntiryarenze ikirere cya mbere. Kugeza ku minsi 20 amasengesho yasengaga ntabwo yarengaga ikirere cya mbere. Bivuze ngo iyi minsi 19 yashize Daniel ari mu ntambara ahanganye n'ikirere cya mbere n'ikirere cya kabiri. Iyo ryarengaga ikirere cya mbere, ikirere cya kabiri barabifataga. Niyo mpamvu mu ijuru batigeze bamenya ko ibisubizo bahereje bitageze kuri Daniel, kuko ugusenga kwe no kwinginga kwiwe ntibyongeye kuzamuka ngo bigere ku Mana. Baherutse umunsi wa mbere asenga nabo baramusubiza, bagira ngo yabibonye. Akomeza gutaka, ariko ijwi ryiwe ntabwo rirenga parafo. Abademoni bihuje barafunga. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nusenga ujye mu nzu wifungirane, wisiga amavuta mu mutwe, ntihagire umuntu n'umumenyesha ko urimo gusenga, ntihagire umuntu n'umumenya amakuru y'ibyo urimo, kuko abantu benshi bamenya information y'ibyo urimo bagahita babana ikirere cyawe. Bamenya ko batangiye kwiza bagahita bafunga ikirere cyawe. Bamenya ko batangiye gushaka Imana bagahita bafunga ikirere cyawe. Niyo mpamvu Yesu akubwira ngo gira ibanga, nusenga wiyumva ntihagire n'umenya n'ibyo urimo. Yesu ashimwe. Okay, ubanye nk'aya masengesho tuba twageze public, twese tuba duhuriyemo, kuko aya ngaya yo buri umwe wese ahari, uri Burundi, uri muri Amerika, uri muri Canada, twese turi imbere y'Imana, turatsa umuriro, uyaraza mu isengesho akaza mu isengesho muri Kenya, uri hirya no hino. Ariko yandi yawe y'umwihariko nimba yinjiyemo, injira mu cyumba wifungirane, ntihagire n'ubimenya. None sohoke wisize n'utuvuta ku munwa, umeze neza, usa neza, ntihagire umuntu n'umumenya ibintu, kuko uri wenyine. Nibura aya ngaya rusange duhuza imbaraga. Satani ashobora kuza gufungira aho mu Rwanda bakazamura, ajya gufungira i Burundi, aho muri Amerika bakazamura, tukaba connected tukazamurana. Ariko yawe y'umwihariko yagira ibanga. Yesu ashimwe. Rero uko yakomeje gusenga, uko yakomeje kwinginga, ku munsi wa 21 imbaraga z'amasengesho ziremerera ikirere cya mbere, zirusha imbaraga ikirere cya kabiri, kirabomoka, kirasenyuka, isengesho riratumbagira rigera ku Mana. Nyijuru barikanga. Daniel aracyasaba, twohereje Marayika Gaburiyeli ku munsi wa mbere. Byagenze gute? Ako kanya batabwira Marayika Mikayeli, ni umugaba w'ingabo,
ni marayika ukomeye, ni marayika w'intambara. Bambwira ngo tumenye neza yuko marayika wa Daniel yafatiwe mu nzira, ambara imyambaro y'intambara, hagurukana ingabo, umanuka ujya gukubita ikirere cya kabiri n'ikirere cya mbere usandaze kugira ngo marayika agere kuri Daniel. Haleluya. Uko niko iyo tugumye mu masengesho, iyo tugumye imbere y'Imana, duhagurutsa ingabo zo mu ijuru, duhagurutsa abamarayika. Niyo mpamvu mbabwira ngo ntimugatinye abarozi, ntimugatinye abapfumu, ntimugatinye ikirere cya kabiri, kuko twebwe imbaraga zacu ziri mu ijuru rya gatatu. Nubwo ngo twebwe iyo dusenze turazamuka tukajya hejuru y'imyuka yose, tukajya hejuru y'imbaraga zose. Ikibazo ni kimwe, amasengesho afite imbaraga zo kuguzamukiriza mu kirere cya gatatu. Noho nyine gusa ari ikibazo. So rero icyo nashaka kubabwira ni iki ngiki, muri aya masengesho dukeneye gusenga kugeza igihe tumenya ikirere cya mbere tukamenya ikirere cya kabiri, tukinjira mu ijuru rya gatatu. Dukeneye gusenga kugeza ku rwego duhagurutsa marayika Mikayeli akaza gukubita ikirere cya kabiri, kuko abantu benshi ibisubizo byabo bihagaze mu kirere cya kabiri. Aho murazabwira ngo bahanuriye mariage imyaka 5 irashize, iri heko ntayibona, yicaye mu kirere cya kabiri, ijuru ryaragushubije, ariko mariage yawe ikirere cya kabiri cyarayibanye, kirayicaranye. Impeta zawe, engagement zawe, Imana yakubwiye ngo uzaba umukozi Imana mpuzamahanga, uzaba umuririmbyi uhambaye. Ibyo byose umunsi Imana ibikubwiye yarabyohereje, ariko byicaye mu kirere cya kabiri. Iyo utagumye imbere y'Imana, iyo ucitse intege vuba, iyo usenze ukabivamo, ni iki kibaho? Barabigumana, ugakomeza wangara muri iyi si, ugakomeza uzenguruka mu butayu. Ibyawe n'imigisha yawe byicaye mu kirere cya kabiri. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, turagushimye kubw'ijambo ryawe. Umunsi wa none wadutumye kubwira ubwoko bwawe, kubwira abana bawe yuko tugomba guhaguruka tugasenga, tukamenya ikirere cya mbere n'icya kabiri, tukinjira mu ijuru, tugafata amasezerano, tugafata imigisha, kandi tukongera tukabohoza n'ibyacu byicaye mu kirere cya kabiri. Mana waduhaye ibintu byinshi, kuko twasengeye ibintu byinshi, ariko hari ibintu byacu byicaye mu kirere cya kabiri. Ibyo nibyo muri kano kanya kuri mugoroba tubohoje mu izina rya Yesu Kristo. Turabohoje ibi bintu byacu byose biri muri kirere cya kabiri. Turabohoje amasezerano, turabohoje mwami amavuta yawe, imbaraga zawe, amafaranga, ubushobozi n'ibindi byose mwami wasezeranye ku buzima bwacu, ariko byicaye mu kirere cya kabiri. Uyu mugoroba tubikuyeyo, duhagurukije marayika Mikayeli mu ijuru kugira ngo amanukane n'ingabo, arwane urugamba rukomeye, abahora imigisha y'abana bawe. Abana mwami twicanye no muri kino cyumba cy'amasengesho, bakuramisha uyu mugoroba, bacuranze, bakoze ku byuma, bakoze mwami byinshi bitandukanye. Turasenze ngo ibintu byabo byose byagiye mu kirere cya kabiri uyu mugoroba bimanuke. Reka marayika Mikayeli amanuka kubita sandazi ikirere cya mbere n'icya kabiri, amanura imigisha y'ubwoko bwawe. Umugisha badukurikiranye, umugisha bari kuri free conference call, umugisha mwami bazakurikirana buno butumwa mwami online kuri YouTube. Turabasengeye mwami, ikiganza cyo cyashira ubuzima bwabo, ubahe kunesha, ubahe ubushobozi n'imbaraga zawe, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.